Imyaka ine irashize abaturage batuye mudugudu wa Isangano mu murenge wa Rwimiyaga mu karere ka Nyagatare babwiwe ko bagomba kwimurwa bagatuzwa mu kandi gace kegereye ibikorwa remezo. Uyu mudugudu wa Isangano uri ku musozi uhana imbibe n'igihugu cya Tanzania kuko bitandukanywa n'umugezi wa Kagera. Abanyamakuru ba Flash bahageze basanga abaturage babayeho mu buzima bwihariye. Uyu ni umudugudu ukikijwe n'ishyamba rya kimeza, nta mazi, nta mavuriro, nta mashanyarazi ndetse nta n'amashuri ahari. Abaturage baravuga ko bategetswe n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare kutagira igikorwa na kimwe cyo kubaka cyangwa se kuvugurura amazu yabo bakora muri uyu mudugudu mu gihe bagitegereje kwimurwa. Hanyuma turahava ariko bigeze nyuma baza kuvuga ko hano hantu hadakwiye guturwa. Baraza barabarura buri muturage utuye ngaho wese arabaruriwe inzu ye n'ubutaka bwe. Bivuze ngo rero kuva iyo barabara ryakorwa nako bose batazira ababwiza ko ubwo ni ukuvuga ngo uko uhagaze nuko niba ari inzu ni iyo ngiyo ushobora kubaka iyi inzu nta kindi, mbese ni ukuvuga ngo nta kindi kigo cy'iterambere cyakorwa aha ngaha. Natwe byaratuyobeye. Byabayobeye gute? Kuko batubwiye ngo bazatwimura ariko ntako twimura kurimo. Twarategereje turaheranirwa biraducanga natwe biratuyobera. Ariko kuva twahatuzwa nta buzima twabayeho, bigeze aho baza imyaka inishize bati hano ni amanegeka, nta terambere, nta mazi muzabona, nta mashuri muzabona, muzahimuka. Baratubarura n'ibyacu byose barabibarura, ariko iyo myaka irashize. Reka nk'ubu nihatanze urugero, amazu yanjye ahirimye kane kose, ubu habaye imbuga. Nubwo bahinga bakeza baravuga ko bacitse intege kubera ko amafaranga bakura mu buhinzi ntacyo bayamaze. Umubare munini w'abana babo muri uyu mudugudu bataye amashuri kubera ko batagira aho bigira. Icyakora hari bamwe babarirwa ku ntoki bajya ku mashuri ya kure babanje gukora urugendo rurerure. Aba baturage barasaba leta kubimura mu maguru mashya cyangwa se ikabivamo nabo bakava mu gihirahiro. Impamvu abana batiga ni ukuri ko amashuri ari kure. Ni ukuvuga ngo n'ugiyeyo agenda ari uguhata kubera urugendo rurerure. Ni ukuvuga ngo nta mbese n'urebye abana bibera mu rugo ntabwo biga rwose kubera ko amashuri ari kure. Natwe turi mu gihirahiro cyo kuvuga ngo ntabwo tuzi aho duhagaze. Ntituzi niba turi abaturage batuye cyangwa se tudatuye. Amazu arashaje, bamwe yaraguye, nta kuvuga ngo inzu yayisukura, nta terambere, uruvuga ngo nta terambere dufite. Turasaba ko twava mu ruhirahiro. Niba ari kwimuka tukimuka, niba ari kuguma tukaguma aha, tukabona amajyambere nk'abandi. Iyo ugeze muri uyu mudugudu wa Isangano, muri uyu murenge wa Rwimiyaga, usanga abana, abasore, inkumi, abagabo n'abagore bose biyicariye babuze icyo bakora. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bukagaragaza ko bwafashe umwanzuro wo kubimura kubera ko batuye mu gace ka bonyine kugira ngo babegereze abandi. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Bwanagasana Stephen avuga ko nubwo babujijwe kubaka cyangwa se ngo basane amazu yabo ariko ngo bakora imirimo y'ubuhinzi mu gihe bagitegereje kwimurwa. Abantu twabonye mu myaka yashize nko muvuga twabonye batuye ahantu hatabafasha kugira imibereho, kuko muhabona ni inyuma ku mupaka wacu mu gihugu cya Tanzania, ni ahantu ku Kagera, ni ahantu iyo turoye ibikorwa remezo by'imihanda, by'amazi, by'amashanyarazi bishobora gutinda. Niyo mpamvu urahajya hafatwa icyemezo cy'uko aho twabonaga ndetse hateye ikibazo, ubona hateye ikibazo abana kwiga, hagiye habaho kwimura abantu bakimurwa. Ariko iyo umuntu atarimuka nk'uko bizwi ko amategeko abiteganya, utarimuka ari mu butaka bwe arahinga agasarura. Kugeza ubu iyo ugeze muri uyu mudugudu usanga amazu amwe n'amwe agiye kugwira abaturage. Amateka y'uyu mudugudu wa Isangano agaragaza ko mu mwaka wa 2009 mu gihe cya komisiyo yo gusaranganya ubutaka abaturage bari bakenye kurusha abandi aribo bahatujwe ndetse banahabwa ubutaka bwo guhingaho. Aha hari ishyamba rya kimeza ariko uko ibihe byagiye bisimburana niko abaturage bagiye bahinga ubutaka baratura. Icyakora kuva icyo gihe kugeza n'ubu ubuzima bwakomeje kubagora kubera ko nta gikorwa remezo na kimwe gihari. Ntambara Garlewo Fresh TV.